Karalisa yazaniwe no kwiba no gusahura byahereye ku mafaranga ashyira mu mufuka ari gusenyera ku bikoresho biri mu nzu ngibireba bireba mu muryango inzu yarishuwe nta deni tubafitiye ukwezi kuzashyira ku icyenda mu murekerera ko ari ibyo ashaka ntabwo ari njye uzayubaka ni yanjye se ariko mu gihe nayikodesha biba byemerewe ko nyibamo abakunzi ba Sky Post TV rero turagarutse ari Sky Post TV yigarukiye n'amakuru ashyushye amakuru benshi mubona mukumirwa makanatangara mukavuga ati se ibinunuho ni ibiki bibaye mu mujyi wa Kigali dore ko uyu mukobwa murimo kureba yifashe agira gutya ajya kuri ino nzu ye cyangwa se y'umubyeyi we azana ipiki nk'uhinga umurima cyangwa se uhinga ikinonko ajya ku muryango arasenya abantu barahurura bavuga ati uyu mukobwa yasaze cyangwa se afite ibindi bibazo bidasanzwe ashobora no gutekereza n'ubusinzi cyangwa iki ari nayo mpamvu Sky Post TV radari za Sky Post TV zibaza higire kugira ngo tubahe amakuru asobanutse mukunzi wa Sky Post TV niba utarakana kuri subscribe ubikore like ndetse na comment kugira ngo tubane muri iyi inkuru muri kamera za Sky Post TV murabona turi kumwe n'umunyamakuru Gaston Rwaka niwe tugiye kubana muri ino nkuru idasanzwe mu mujyi wa Kigali reka tubanze tumuyikaze mbere yuko twinjira mu nkuru yacu nyamukuru muraho neza nshuti bakunzi kwa Karamata wa Sky Post TV muraho neza Maître Tanguy na mahoro muri Kigali bimeze bite ko none bahazemo ibintu bidasanzwe none ibo irizuba ntiridusaza burundu yewe nuko ni imana bituri hafi ndabona impeshe rwose yarangiye ubu ni bihe byiza ariko nanone muri societe burya nta wamenya ibintu biba biri up and down rimwe na rimwe tuvuga ngo ibibazo nibyo abapangaye ngo muba muri Kigali atagira inzu ngo biba bimeze nabi kundi byatangiye kugera no mubazi ifite birarangira bite oya umupangaye sare kibazo bafite umupangaye ko ari bose cyane cyane imana yagufashije ukabona ubwishyu ibintu biba biri munange arega burya abapangaye nibo burya nibo bahemba abanyiramazu arega nyiramazu udufaranga yarafite yagomba kuryoherwamo aba yarifunze umukandara akubaka iyo nzu urumva rero ushuri umupangayi wowe uba ufite reserve keretse iyo washyiriwe dore ino nkuru rero guturuka ku munsi w'ejo yakomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga aho uyu mukobwa ufite ipiki arimo kugenda ahinga ahere ku muryango sinzi niba byari kumworohera gusenya inzu yose yakoresheje iriya piki dore ko burya nubwo bavuga ngo gusenya biroroha kurusha kubaka ariko simpamya yuko imbaraga afite n'ubushake n'ubwira iminoteri yateguye gusenya iriya nzu ko yari kuba yayirangije ha wa mugabo we Clarisse nyamara mukakabera inzu yarayigejeje iwandabaga yarayisenye rwose ayirangije mu minota mike ipiki yaramaze kurandura umuryango wa metalike rwose yewe yatangiye no kwataka ikibambazi cya rukarakara urumva yari kuyisenya rwose yarafite courage nyinshi cyane imyuka rwose yari yuzuye yewe nta n'umuntu wamutangiraga imbere pe iyi nkuru reka tumere nk'abandi twite inkuru ya kasamutwe abadukurikiye muri aka kanya bakeneye kumenya ibi byabereye hehe ese byakozwe nande kwande byarangiye gute iyi nkuru nk'umuntu wayikurikiranye dusobanurewe uko byagenze n'uko byaje kurangira Sky Post TV rero ntiyigeze yatangwa kuko yageze ahanga mu murenge wa Bumbogo mu kagari ka Nyabikenke umudugudu wa Busha urumva ni inkuru rwose uko itangira nyine batubwira yuko mukakabera Clarisse yahawe inzu na se akabari kaberuka Tasiane amakuru tutarabona neza ese ni umunani yamuhaye ese ni impano ni ingabirano ariko gusa iyo nzu ikaba yabagamo umupangayi witwa Uzayisenga Donata gusa hano byabereye ibibazo ngira ngo ni nacyo cyazamuye uyu mujinya umurandura nzuzi wa Clarisse mukakabera kuko se yamuciye ruhinga nyuma
ahereza umupangayi amuhereza amafaranga y'ubukode y'ukwezi Clarisse atabizi ubwo rero Clarisse rero adatinze yahisafata ingufuri ye aba adadiye urugi rw'umupangayi nta nteguza usiko nanone na mbere yamwiraga ko ashaka inzu ye umupangayi rero Donat nawe ntabo yari kurara hanze kubera yari yakiriye yari yatanze amafaranga ye yahaye umusaza se wa Clarisse nuko rero Clarisse yaraje urugi ararusenya ba ariko mukuru senya urumva yakoresheje ipiki ku manywa y'ihangu abantu bose bashungera na nyiri inzu Donat nda umupangayi yaraje arumugira ariko se Clarisse urimo uransenyera inzu kandi ndacyafite mwamezi ahubwo uyu mugabo Donat yagize imana kubera ipiki ya Clarisse yari mwinshi yarayimuteye rwose nyamugabo Donat nawe ni umusportif rwose arayikwepa amaguru ayabangira inkata urumva imana yarahabaye pe kuko uyu mugabo nawe yari kuhasiga ubuzima. Dukomeza inkuru yacu uratubwiye uti ni mu mudugudu wa Bushya niho akagacya kabereye wasanga wa ari ntaho inkomoko iryo zina wasanga ahora udushya ariko se umuntu yakwibaza ati ubuyobozi niki bwafashije ahangaha kugira ngo ibingibi bize guhoshwa. No ntabwo nzi impamvu bahise ngo ni muri Bushya ariko Clarisse urumva yakoza gasha cyane cyane ko uyu Clarisse ni umuntu usanzwe uzwi wafatwaga rwose nk'umuyobozi dore ko ni umujyanama w'ubuzima buryo umujyanama w'ubuzima aba ari nka muganga n'abaturage benshi twegereye batubwiye yuko Clarisse muka kabera ari umuyobozi mbega abantu bamufatamo ubuyobozi ni umuntu ugaragaza ishusho y'igihugu ariko nanone nubwo yarateye ubwoba afite nubwira bwinshi mu gusenya iyi nzu byabaye ngombwa ko ubuyobozi abashinzwe umutekano bagera bamubwira have sigaho rwose nawe ntakundi nubwo yarafite umujinya mwinshi yahise abyemera arekeraho gusenya ariko baranamutegetse ko agomba gusubizaho uru rugi metalike akanasana n'ikibambazi igikuta yaratangiye gusenya nawe yarabyumviriye arabikora ariko nanone byarangiye banzuye yuko ubwo ndavuga ubuyobozi bw'umurenge wa Bumbogo bwanzuye yuko Clarisse Mukakabera amaze gusubizaho urugi baramubwira rero ugomba kwihangana uyu muntu akamaramo iminsi ubwo no kugeza tariki 9 ariko nanone dukurikije amahame y'ubukode uwo muntu agahabwa preavis y'iminsi 15 y'integuza ashakisha iyindi nzu si ibyo gusa twakomeje kugerageza kubaza ubuyobozi bwa Bumbogo cyateye Clarisse Mukakabiruka uyu mujinya w'umurandura nzuzi batubwira yuko uko bimeze kose mu muryango we ubwo no kuvugana mu muryango wa Clarisse urumva n'abantu batuye aho Bumbogo mu kagari ka Nyabikenke mu mudugudu wa Bushya bavuga yuko uyu muryango wa Tassian Kabiruka usanzwe urangwa n'amakimbirane akomeye nyamuneka rero ibi bikaba bitera impungenge aho hatabaye gufata ibyemezo ingamba zikomeye aba bantu bashobora no kuzicana. Tugarutse nyuma hari watubwiye uti umusaza se wa Clarisse ni we wagiye kwishyuza ubukode kandi inzu yari yarayihaye uyu mukobwa we. Ese uyu musaza we si bya bindi umuntu akugabira nyuma gajya kukama izo akugabiye akabye byanateje amakimbirane? Ngira ngo iki ni kibazo gikomeye cyane ni ukwizerana guke n'ubupfura buke cyangwa se nta n'ubupfura buhari na buke ngira ngo uyu musaza nawe ni nyirabayazana nawe kandi akwiriye nawe kwihana bitaba ibyo nawe agahanwa kuko ibyo byose mu muco w'abantu iyo wagabye ikintu ntabo ubu kigifiteho amaboko urumva rero umusaza nawe
nuko utamenye neza ukuntu bigenda muri zinzego zibanze ariko n'umusaza agomba guhana buri gihe n'aba ari gufungwa gusa ariko bakanamunyanangiriza kuko niwe wateje umukobwa we ikibazo ariko nanone turacyakurikirana nabo tuzi uburyo uyu musaza akabiruka Tasiane yaba yaragabiye umukobwa we Clarisse inzu ese yarimo hahe Burundi ese baragabanya umwe akajya afata ukwezi kumwe undi agafata ukundi kandi nanone hano harimo kutubahiriza amategeko ubwabyo umusaza Tasiane yakoze ubuhemu kabiruka Tasiane yakoze ubuhemu ibyo bifite ukuntu bihanirwa n'amategeko nanone uru rugomo rwa Clarisse narwo uruba rufite ibihano urumva ko yaranaje gutema na nyirinzu na numupangayi wabo kandi mupangayi koko yarenganaga Donat uzayisenga yarahatayagatwe ubu se iyo pyiki ibimufata ndibaza ko muri rusange ibi bintu byabaye usibye kuba byacicikanye ku mbuga nkoranyambaga natwe Sky Post TV tugafata umwanya wo kumenya uko byagenze hari kwa risomo abantu bagomba kugira umuco w'ubuhemu ubwo turimo turavuga muze kabiruka Tasian nanone umuco w'urugomo rukabije no gushaka kwihubutabera ku mbaraga ubwo ndimo ndavuga Clarisse umukobwa wa Tasian bega nyamuneka tukagendera ku mategeko tukitabaza inzego z'umutekano inzego z'ubuyobozi kandi nazo zigakora akazi kazo mugi naho kuvuga ngo umuryango wa Tasiane kabiruka urangwamo amakimbirane tukabireberaho gutya have sigaho nyamuneka ejo abantu batazatemana nanone tugenda tumva muri iminsi hari impfu za ari abantu bicana hirya no hino mungo amakimbirane yo mungo nukubirebera hafi iki ni igikorwa umuntu yagaya ntago bikwiriye noneho by'umwihariko nk'umuntu w'umuyobozi burya yo bagutuye ngo ub'umuyobozi wabaye indorerwamo ya rubanda niko tubyita nkuko bigaragara n'ubukode nabonye butari bwinshi banza ari hagati y'8 cyangwa 9 ku kwezi yatangwaga ubwo reka Clarisse nyuma yo gusana kirya gikuta nkuko bikaragara no muri video urabona ko umuryango asuyeho akwita na gasima nabona chape na gasima ese nyuma yahangaha uretse zira priyave sinzi niba hari makuru amenye yuko cyo Clarisse nk'ubuyobozi bwa muvuze nk'umuntu ari umuyobozi ese abandi bayobozi bamukuriye nta makuru ufite icyakurikiyeho bo ibintu byo tugikurikirana kandi mu byukuri ntabwo twifuza ko bamufunga ariko urumva Clarisse nawe ubuhobotse bwe n'urwo rugomo rwe rukabije urumva amafaranga yakoresheje ni na menshi kurusha ifaranga yari guhembwa ku kwezi ariko wasanga yabigize nkana kugira ngo nyine inzu ya yegukane Burundi ishakire n'umupangayi yemwe ntashaka kuba ashaka kuyijyamo ntawabimenya ariko nanone ni ibintu tugikurikirana kandi dusaba ubuyobozi bw'umurenge wa Bumbogo nabandi bayobozi b'imirenge bose bakurikirane kuko umutekano w'abaturage imibereho myiza y'abaturage no gukemura amakimbirane yo mu miryango biri mu nshingano zabo biri mu nshingano zacu kugira ngo dukomeze kubaka igihugu gifite umudendezo n'ubwisanzure turagushimiye kubana natwe muri inkuru y'Ibumbogo muri bushya bigaragara rwose bitabyoroshya ari udushya gusa ya murakoze metro itangi turacyakomeje gukurikirana Sky Post tuvagezaho amakuru hirya no hino mu gihugu murakoze bakunze ba Sky Post TV ngayo nguko rero ibyo muri bushya nuko byari bihagaze ariko tuzakomeza tubakurikiranire aho bizagana dore ko wa muntu we wodukurikiye muri aka kanya waba uri muri iki gihugu cyangwa se uri no muri diaspora kubona kwigondagondera ukabona ugize akazu cyangwa iyo nzu ya mu mujyi wa Kigali ukabona aho abana baba barambika umusaya na utisize ni ibintu bitoroshye ni ukwiyuha kuya noneho umaze kubona ugeze ku rwego rwo gushyamo n'umupangayi ukabona umuntu arimo kwikiniraho asenya ni piki yaguze piki nshyashya mu gusenya ni ibintu bitoroshye umuntu yanagaya ni muri urwo rwego cyagikorwa hawagishima ni kikorwa cyo kugaya twivuye inyuma
Niba utakana kuri subscribe ubikore like ndetse na comment utibagiye no gusangiza abandi iyi nkuru y'ibumbogo kugira ngo bamenye ibibera kuri Sky Post TV kandi natwe tubizeza yuko amakuru yacu arakagaruka.